Reka ndebe. Umaze kunkubita inshinga. Nakubwiye ngo ntari. Ayiwe Mana we, wamurekera, wamurekera. Mana se, ibi bisigaye ndabonamo ay'ibirayi n'agafu k'igikoma. Sha, uyu munsi ndabona n'abakiriya babuze, Mana yanjye. Reka ndekubuze ngo mpaguruke ngende nje kureba ko nabona. Ruvuvu TV, turabizi, uruwa mbere ni ruwo rwacu. Yego, turakwizera kabisa. Iyo tugarutse kuri screen, ibishimo, abafana bose baravuga ngo nibo ba mbere. Icuruza ryanjye. Kamera iraka, urwenya rukubita, tugaseka twese, isi ikaduhamagara. Ruvuvu, turakwizera, uruwa mbere, dusetsa abantu se nitwe mbere, itugira stress n'ibish. Ntamugura, muragura, muragura tungurusumu na céleri na puwaro na persil na gombo. Ntamugura, banza ntabari yerekane ikomereze kandi iyo nsanga. Twiyemeje gusetsa iteka ryose. Yewe, muragura. Ruvubu, turakwizera, uruwa mbere, dusetsa abantu se nitwe mbere, ntitugira stress. Mana, n'umutwe nawo umaze gushyuhirana iwe. Si ubu zigomba, Mana yanjye, si ubu barampa angahe? Harimo angahe ra? Iri ryicara ryo, Mana, nzarivamo asikiwe. Mana, ni uko ari ubukene bugira nabi, naho ubundi nari uwo kwicara mu rugo nkaruhuka. Mwaduhahira persil, persil na céleri, muduhahire na gombo na tungurusumu turabifite. Mwaduhahira, mwaduhahira. Ubusa hano ho ndapfa kuhabona umukiriya ra, turi no kubapfunyikira. Meze neza. Tugurire. Yega. Ni karibu. Ibaze ko nari ngiye muri carrière, ubwo ntabwo ngiye tugura céleri, ni céleri. Suzi ko ngiye kuza kugusura muri gato nkagutekera. Dore na persil hada na gombo. None se chou, utu tuntu harya tumara iki? Ndagura na tungurusumu. Mva, tungurusumu nangahe? Kugira mu bintu. Nangahe? Mvira mu bintu. Izi zose turazigura. Mwaretse kuntera iseseme, mudatuma mbandamuka hano. Dore n'utu ngutu, dore. Na persil turazigura, iyi nkoko yose tuyimurangurire, chéri. Ah, Mana yanjye. Yitahire. Ntabwo tugurisha se? Reka ibi byose tubimurangurire yitahire. Sibyo? Ibi byose nangahe? Mwambiriye mu gucuruza, ntabwo ngurishaga abantu. Basigurisha. Ah chéri, mwihore, turagurira muri carrière, ndi kubona uyu bafite. Nanga ubucuruzi bumeze nk'uyu nguyu. Ko buri kwiratwa ngo chéri, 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 chéri. Humura, azayikudunangira, uzabyumva sha. Nakwita chéri, ariko mu minsi mike uzaba uri ku byinshi. Ntabwo njye nagurisha abantu bari kwirirata kuriya ngo nuko se bariya bageni. Ngurishaga abantu bafite umuco, ntabwo. Simo gusa. Rubu. Ruvubu TV tubata izina ryacu sha. Ruvubu turakwizera, uri uwa mbere, twese hamwe rusese cyane. Iyo uri hano mutima uraruhuka, urwenya rwacu rutera amahoro. Ni karibu, ni karibu muduhahire. Oya, se utangwa muduhahire. Yacaye. Dore ko nshira hano kugira ubibone neza. Ibi bipapayi biteza wabikuye he? Oya, ntabwo ari ibipapayi. Ko ndi kubona? Ntabwo ari ibipapayi, ni gombo. Bwombo? Gomba. Bwombo, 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 bwombo. Ese ntabwo ubizi? Nta kibazo, agaho gura ibyuzi. Dore ndanagupfunyikira, gura ibyuzi, niba utabizi ubyihorera. Ibi bigurwaga n'ababizi. No se ubundi wowe wabigura ngo ubimaze iki, niba nta n'umugore ufite, nta n'icyo wabimaze? Ibi? Muze gura ibyuzi, ni uku icyo utazi ubireka. Dore mfite udusereri, dore twa persil, uzi ko ari umuti, na tungurusumu. Dore ko abantu mukuze nkamwe noneho muba muke. Nangahe bino? Ako ni 50 gusa. Aka ni 50? 50 n'agasereri ni 50, 50, agapersil ni 100. Ako ni 100, arega ko ni umuti. Ibi ni bya byatsi bya karoti? Oya, ni persil, ni umuti w'abantu bakuze. Sindi kubona uri umusaza. Byunguraga ubwenge bwa hahandi. Mana yanjye, muzemenya ngo ni umuti w'abantu bakuze, naho byo bya hahandi si hahandi turahazira. Akira nigurire tungurusumu nizo. Urakoze da nawe. Nizo nziza. None se urampaye, urakoze. Ushaka ko nkongeza se? Rimwe, Muze kabiri, uri kubara twagize. gatatu, kane, gatanu, gatandatu, 17, 40. Aho uyu mukiriya w'uyu munsi 40. ndamukizwa n'iki? 47, hari kuburaho uduheke tubiri, dutatu. Navuganye nawe ko tugomba kubarana impeke zingahe? Nakubwiye ko agafunga ari 50, nafunze ntabwo ndi kubara. Je muhaye 50. Amuze, mbabarira unye. Ngomba kumpa utuntu 50. Mbabarira, mba naranguye we, ntabwo mba nabitoraguye. Ubwo dutatu twose nitwo ugiye kujana kose? Mva, nta nkoko iruka wanyishyuye, mbabarira ufate ibyawe ugende. Gahambiwe. Uraye kanzi. Ayanjye nyakenyereho mbaye iki? Ibi N'abatari mwe Ubu busa. twarahuye. Hereza ka gashashi. Hereza. Akira. Ndapfunyika. Ego mana yanjye, uyu musaza nawe ni satani. Pfunyika, fata mu ntoki. Bampereza. Pfunyika vuba utarukamo, ndi kubona utwite kandi igiye gukura. Ese ninde wakubwiye ko mbeshejweho no kuruka? Muze mwagiye mwubaha umuntu. Wapfunyikira uraciraho ndakuvuna. Akira. Ndabizi n'abatari mwe twarahuye, ariko twarahanganye. Ese uyu musaza nshaka kwishyura. Muze. Muze wamba bari Bayi. Ibayi. Uzabyare neza. Ibayi. Ya uyu munsi. Nawe, uyu munsi nawe ni intera mwakuguza hashiwe. Koda ntaca yenda yatsindiye. Nongere nandike. Mwaduhahira sereri na tungurusumu na perisire na gombo, turi kugurisha make, ibiciro twabimanuye. Ni karibu, ni karibu bakiriya beza. Si ubundi ndakomeza kwicara hano, ubundi ndabona umukiriya ra. Ha. Akomeza nkatembereza kariho n'ahantu. Ahantu hari agacucu keza. Mwaduhahira. Rwose ni karibu. Dore mfite sereri na perisire na tungurusumu na gombo. Turi no guhumura. Umva ukuntu zihumura, akira. Akira, wangu, ni make cyane. Njyewe ngiye mu mujyi. Bose ni make cyane. Ni mu Nose mujyi nta wakanga. bindi. None sinafite gahunda yo guhaha. Ngiye ngiye mu mujyi yewe. Twari bireba na Nigiriye gombo ku kazi. urashyira umugore wawe, mana yanjye, maze ubundi akajya arakunyarira neza. Ibisibitokira. Umva, oya, izo ngizo ni gombo zituma umugore anyara. Ibyo byihorere, ntabwo nje. Wampahira rwose, mpahira. N'utunyarwanda. Oya, byihorere. Bose wangurira kose ko ari utunyarwanda, ugashyira mu mbaga, ugashyira umugore wawe. Mani wangure bose, bakabakira buri munsi ndababona. Mwampahira mana koko, uyu munsi wagira ngo mana wagira nahuye n'icyahukanye, abakiriya babuze, nta mugura, nta muguze. Ubu ndagenda ngeze urwa hehe ko n'amaguru numva ahiye? Hashiwe ubundi wampemukiye nonteye yenda n'ubundi ni uguhora narushye. None nimbonye nayo najya kugura agashyira yonyine. Nakujya mu buzunguzayi. Ah, mwana siko biba bigoye, biba bigoye. Ni karibu. Ni karibu. We ubuzunguzayi ni rubwe ngo urazana ubuzunguzayi mu ubuzunguzayi wowe babuciriye ntabwo haguruka tugende, haguruka, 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 haguruka tugende. Mwambabariye. Haguruka tugende. Mwambabariye ko ndi Haguruka tugende, haguruka tugende, haguruka, haguruka. Mwambabariye ko mugiye kunjyana se? Iyi turakujanye, bagufunge, tukujana Ni bagufunge. ukuri ko Imana mumbabariye. Tugende. N'ibirayi Bagufunge. by'Imana ndi gushaka. Tugende bagufunge. Mwambabariye ko muri kubona Tugende. ko muri kubona ntananiwe. Tugende. Make tugende. Tugende, tugende, nubwo ufite inda ntabwo ari iyacu. Ayiwe. Wende uba wabaye mu rugo, tugende, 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 mumurakiye. Ndorera pe. Ngo muramfatara mwana w'umujyi arabwirirwa ntabura arashamwe ari muzi ngo muranjaye. Umva wa mwana we, ahubwo uzareka no kuba uvutse, kuko ni wowe ndiragaho bumva amaze gufungwa nk'inshuro 10. Umva rero wa mukobwa we, dore uko bigendaga nuko niho wumva uzabishobora rero. Gusa biba byoroshye wa mukobwa we. Nawe ni karibu. Kuva ryari ucururiza mu muhanda? Ni karibu. Byemejwe ryari? Ubundi tumaze igihe kingana iki tubabwira? Tumaze igihe nawe sha washa nawe. Oya, oya, oya. Nawe, nawe. Oya, tubabarire. Ikorere, Tubabarire fata rwose. tugende. Muyobo, Fata tugende, tubabarire. bite byawe. Mbabarira, Muyobo. Ibi byemejwe ryari? Muyobo, wambabariye kuko ndi gushaka Igihe bamaze banica ntabwo Oya, mubizi. mwana we, uyu mwana N'umwana wa mubabarire. umusibye Muyobo, ishuri. ndi gushaka igikoma cy'umwana Aka. wacu. Muyobo, N'undi munsi Tubabarire. nzonga kugusanga mw'uyu muhanda. Muyobo, watubabarira koko turi gushaka igikoma cy'umwana. Uwo kuva ryari ureka ishuri? Muyobo, wambabariye ko Ziba! Ugiye kumfata si wagize njye nkumva njye umva njye nawe. Niba utoza umwana wawe. Muyobo, mbabarira. Nakubyatire kurama. Nakubyatire kurama. Reka ndebe. So umaze kunkubita inshingano. Nakubwira ngo ntari. Ayiwe mwana we, wamurekeraho, wamurekeraho, wamurekeraho.